Benazareo Sport zongiye guterana nanone zihuriza hamwe amafaranga zongera gutanga amafaranga kugira ngo abakinnyi bagomeze bamere neza agahimbaza musiki nanone bongiye kukemera Rayon Sport birashyushye rwose birashyushye abafana bariteguye neza kumanuka irubavu bagiye gukina na Rutsiro imena za huye zitegura match zinemeranya ko Rayon Sport igomba kurara imusanze muri hoteli y'umwe mumena hoteli imwe rwose mumena niho aba bafana cyangwa se aba bakinnyi ba Rayon Sport bagomba kurara abafana nabo bakazindukira irubavu bajya kureba match ya Rayon Sport imodoka rwose ziri gutegurwa abafana bari gutegura imihanda ro imihanda Kigali Rubavu muhanda Kigali Rubavu Musanze Rubavu biraba bicari bicika kabisa abafana ari bari benshi cyane icyo nicyo twagenda tubabwira abafana ni benshi cyane muri ra mihanda bagiye kureba match ya Rayon Sport n'ikipe ya Rutsiro ese Rutsiro yiteguye ite ibyo tuzabibona twageze kuri match Rutsiro kugira ngo umenye amakuru yaya barimo indani ntago wapfa kuyamenya Rutsiro ibyayo byabyihishe biteguye bite rero byiteguye ko birateganya ko aba bakinnyi bagomba kurara imusanze ibyo turabigarukaho cyane abakinnyi nta nubwo bemerewe gutaha uwo munsi bazabarira ubavu bararira ubavu barebe match ya mukeba izakina na Etincelles APR izabikina na Etincelles ariko itariho nabonaga akarere kavuga ati turabagoboka rwose turebe uko twabafasha bityo bazabashe kwitegura gukina ino match gusa match yabo yo iri ku cyumweru Rayon Sport irakina kuwa gatandatu imwe ni ku itariki 28 indi ni ku itariki 29 ibyo byose tugiye kubigarukaho hano mu kiganiro tubabwire nuko ira groupe yitwa Rocket nayo yitanze amafaranga ariko ntitwabashe kuyamenya ariko ayimena azashyizeho twayamenye ibyo byose turabibabwira hano mu kiganiro iyi ni Panda TV Rwanda narakubwiye ngo hano ntuzagira icyubura nta kintu uzatuburana hano kuri Panda TV Rwanda byose tuba tubifite tuba twakurikiye tuba twabinjiriye tukabamenyera amakuru tugomba kubabwira kandi acukumbuye ibi ni byo tugiye kuganiraho hano kuri Panda TV Rwanda twihuse cyane mu makuru yacu imikino tuje kubabwira byinshi biri gutegurwa muri Rayon Sport ese ni ibiki biri gutegurwa umunsi kundi amakuru muri Rayon Sport ari gutangwa uwitwa Nsabimana Aimable duhere ku icyo yari hagaritse imyitozo ari kuvuga ko agomba kuvugana n'ubuyobozi kuko hari ibyo bemeranyijwe batakemuye bityo rero yaganiye n'ubuyobozi mu myitozo y'uyu munsi kuwa gatatu imyitozo yayikoze neza cyane kuko ibyo bemeranyije bimwe babimukemuriye niyo mpamvu yagarutse mu myitozo yahagaritse imyitozo rero agira ngo abanze aganire n'ubuyobozi ku byo bemeranyijwe rero twihuse cyane Rayon Sport ifite match na Rutsiro iyo match yateguwe ite imena za Rayon Sport zikunze guhurira aho bita kwirebero kwa Maître Freddy kuri hotel hafite bakagira ibyo bemeranya ibi rero byabaye rwose bemeranya ko bagomba gufasha Rayon Sport ikamanuka igiye gukina irubavu gukina na Rutsiro kugira ngo match yabo baze kwitwaramo neza kugira ngo bongere guha ibyishimo abareyo match rero bameranyije ko bagomba gutanga miliyoni 6 aho ngaho zahise zijya ku meza miliyoni 6 zo gutegura iyi match ziyongera kuri za miliyoni 15 twababwiye bonaho bongeye gushyiramo andi mafaranga birashyushye rero bo baravuga bati ikipe igomba kumanuka kwa gatanu ikarara imusanze ikazinduka iva imusanze igiye gukinira irubavu kuri hoteli y'umwe mumena nihigomba kurara kibamba uwo nguwo umuyobozi wabo bajya bamwita ngo ni perezida ahangaha igomba kuharara ikamanukira irubavu abafana nabo bari gutegura amamodoka kabisa amabisi azamanuka ava i Kigali Musanze Rubavu amabisi rwose ari gutegurwa n'amafani club menshi cyane ya Rayon Sport
rero abareye bagomeza gushimira cyane cyane abantu bari kwitanga kugira ngo Rayon Sports noneho yitegure neza. Ibyo nibyo turi kugenda tubakurikiranira ariko nanone uko bihagaze na ya timu yitwa Rokete ya Sadate Munyakazi yashyizeho nayo yarahuye ikusanya amafaranga rwose iravuga ati tugomba kujya gushyigikira aba bakinnyi bacu. Amafaranga yakusanyijwe yo ntago twabashije kuyamenya ariko iyi kipe yitwa Imena ira groupe y'Imena yabahoze bayobora Rayon Sports yakusanyije amafaranga agera muri miliyoni esheshatu. Rero uko niko twagenda tubabwira bariteguye neza gukina na Rutsiro kandi no gutanga ibyishimo ku Banyarwanda. Abantu bari mu nkengero za Rutsiro, Karongi n'ahandi hatandukanye hose bombe tuzahurire irubavu n'abazabaturutse I Kigali hose dukubite hose Rutsiro tuyobatseho umuriro ubundi twitwarire amanota dusubira I Kigali bimeze neza. Ariko birateganywa ko aba bakinnyi ba Rayon Sports bagomba gutegereza match ya mukeba, match ya aperi, match izahita ikurikiraho saa cyenda ku munsi bukeye bwaho ku cyumweru match nawe izahita iba. Rero biravugwa ko abakinnyi bagomba kuzayikurikirana bari muri stade kugira ngo barebe ko bitwara, barebe ko umukeba isari gukina te noneho technique tactique nizihe kugira ngo biramutse bidahindutse ira match ya derby ya 19 z'ukwa 10 idahindutse ngihindurwe ni ikipe y'igihugu ya cyane bazabe bakubitana bose baziranye neza. Rayon Sports yamaze kumenya abakinnyi kuntu bari gukina n'ubyo bari kwitwara. Ibyo rero nibyo twagenda tubabwira nuko bihagaze nuko bimeze. Twe twababwiye no kuri Aimable Nsabimana twabwiye ko ubitaro Ben Ngabo yabitangaje cyane avuga ati Aimable Nsabimana murongera kumubona mu myitozo kandi koko yagaragaye. Rero harutwo twa harutuntu batabumvikanye n'ubuyobozi byasabaga ko babanza kwicara bakanoza byagiye ku murongo. Rero Aimable Nsabimana ari tayari kuri match ya Rutsiro agomba kwitera ameze neza cyane hara muri defense n'uwo bita Omar Nyingi bamaze kumenyerana neza cyane mu masaha ari imbere turaza kubabwira probable lineup dukurikije ibyo umutoza Robert Coutinho ari kugenda apanga tugenda tubabwira uko bihagaze nuko bihagaze muri Rayon Sports gusa na APR igiye gukina umukino wayo ntitwabura kwivuga kuko izabiri kumwe n'ikipe ya Etincelles. Etincelles rero yarafite ikibazo cyo meza abiri badahembwa imishahara ya meza abiri bari bahagaritse gukora imyitozo kwitegura APR byahagaze ariko nabo baravuga bati akarere kamaze kutuganiriza kamaze kuduha kimwe mu bimwe mu byo twari dukeneye rero turiteguye neza cyane gukina n'iyi kipe ya aperi iyo ni Etincelles izahita icakirana na aperi bukeye bwa ku cyumweru. Ibyo ni byo twagerageza tubabwira. Iyi ni Panda TV Rwanda amakuru yacu nakagaruka no kuri Panda TV Rwanda. Narakubwiye ngo ntuzicuza kuba warakoze subscribe niba utarayikora nanone yikore nawe uje ubona video zacu uje ubona ibiganiro byacu uje ubona inkuru ziri update za buri kanya tukugezaho. Iyi ni Panda TV Rwanda.